Nizu. Subscribe. Ndabasuje bakunze badumizeti ubucano nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumizo. Iyi ni telefone mfite mu biganza byanjye nkaba ngiye kukwereka uko wakorera amafaranga kuri internet. Iyi platform rero imaze iminsi ine ikozwe, ni ukuvuga ngo imaze iminsi ikozwe yasohotse uno munsi. Muri iyo minsi imaze ikozwe rero bayisohoye uyu munsi. Uyu munsi nibwo bahise bayishyira hanze muri kano kanya turi kuvugana, akaba nabwo mpise nkoreraho video aka kanya. No platform rero bayita 88 in more. Ingi bita 88 in more rero ni platform isohotse muri kano kanya ndimo ndakubwiriraho aya magambo. Iyi platform rero ushobora kwifatirana kuko itanga amafaranga menshi cyane, rwose itanga amafaranga menshi cyane. Reka mbanze nkore kuko bafungura account hano rero cyamo email yawe imwe usanzwe uzi nawe ya email yawe usanzwe uzi. Yanje niyi. Hano umuntu ushyiramo password, iyo password ushyizemo ukaza kwisubiramo munsi nanone. Hanyuma noneho iyo password ushyizemo ukayisubiramo nanone munsi. Hanyuma warangiza umuntu ukafungura account, ni ukuvuga ngo hano washyira email yawe a password uyashyira inshuro eshatu, ibisigaye byose ukabyirengagiza ubundi ugakora kuri register. Ibisigaye byose nta kintu bikoraho, iyi mibare uyirekeramo kuko utayifite ntiwakwinjira. Uyitukora kuri register nawe, wamara gukora kuri register nawe rero bagahita bakubwira ko byakunze, hanyuma rero bakakubwira ngo login. Bakubwira login muri email ugashyiramo email yawe, hanyuma noneho hano ukashyira password yawe. Najya ngo nkubitse ko password ukoresha uri gufungura iyi ngiyi ntabwo ari ya email, ahubwo ni password ifungurira ku giti cyawe. Aka kanya rero nkoze login, ushatse wana downloading application munsi harimo app. You can download app. No kuvuga ngo iyi ngiyi ni app ushatse wa downloading cyangwa ukayihorera. Icyo ukora ni ikintu gukora login. Wamara gukora login rero ukabugezemo ibingibi byose ubisoma mu tuntu twinshi cyane bagenda bakubwira kandi twiza, ukagenda udusoma ukareba bari kukubwira ngo ahangaha habamo level 1 gusa, izindi level zose ntago baziguhembera. Uko tubibona ahangaha habamo level 1 izindi zose ntibaziguhembera. Ibingibi rero uhita ubikorera close ubundi ukabivanamo. Ukuvuga ngo iyo umaze kubivanamo rero uraza hano ukaza gushora. Ahangaha rero niho ushora amafaranga yawe. Amake yo gushora rero ni 10, niyo make yo gushora muri iyi platform. Ni gute rero umuntu yunguka, nibyo ngiye kukwereka. Aho wungukira na hangaha kuri VIP, uraza hano ukareba ibintu byose ku byifashe. Uraza ugakanda hano handitse VIP, wamara kuhakanda urabona ko hano hari join. Kuvuga ngo iyo ukanze kuri iyi ngiyi baguha task 5 ku munsi, kandi task ikaba igiye ku munsi itanga 2.5. Hano rero hari order baguha 0.5 kuri buri order imwe, kandi bakaguha ama order 5. Ngira ngo rero urabibona hangaha harimo amafaranga menshi cyane. Reba gushora 10 yonyine, urabona ko ahangaha bashora 25, ariko baba baguhaye 15 y'ubuntu. 15 y'ubuntu rero balance yawe dore nuko uko bimeze, this is for free. Hanyuma ahangaha baguhaye rero nay'ubuntu. Iyo baguhaye y'ubuntu rero ugakanda kuri VIP, wamara gukanda hano handitse VIP ukaza ukareba izi ngizi ubufite ku gukanda kuri join. Ukanze kuri join ati bakubwira ngo ugiye gushyiraho 10 gusa, asange ya 15 baguhaye bite biba 25 nkuko tubibona hano. Aka kantu ngira ngo mwakumbishe hano munsi rero uramutse uhisemo iyi ngiyi y'ijana, wakirikaho hano wibuke baguhaye 15 waba ugiye kwishyura 85. N'ahandi hose niko bimeze, urugero wenda nk'iyi ngiyi ihenze kuruta izindi, iyi ngiyi ihenze kuruta izindi munsi, ushobora nko kuyikandaho baguhaye 15, kandi angaha buri order baguha 1500 by'amanyarwanda. Ubwo ni ukuvuga ngo nayangaya waba usigaje gushora. Nuko nguko byifashe kano kanya rero reka nshore muri iyi ngiyi y'icumi. Amake yo gushora hano ni 10. Urakanda hano kuri join, numara gukanda kuri join bahita bakubwira ngo uri sure ugiye gushora 10, uvuge ngo confirm. Tuhakanda bahita baguha wallet address. Iyo wallet address rero urahita uyoherereza amafaranga, urayoherereza amafaranga 10. Urayikorera copy, numara kuyikorera copy ku telefone yawe ujye muri Binance. Binance yawe rero niba ukoresha Binance ugurajya muri Binance, niba ukoresha FTX ugurajya muri FTX. Icyo ukoresha ubwo ngubwo nicyo uri bukoresha. Hanyuma noneho uze kujya muri Binance yawe, numara kujya muri Binance ushyireho amafaranga. Ni ukuvuga ngo uraza muri Binance ukoresha subscribe ureza amafaranga, nkaba ngiye kohereza amafaranga 10. Kuvuga ngo ngiye kohereza 10 hano ndohereza hariya kuri ya wallet address bampaye 10. Ibi ngibi musanzwe mubizi byo kohereza, byo kweza byo musanzwe mubizi. Umuntu utabizi rero yambwira amwereka ama video menshi cyane. Urohereza rero ukohereza 11 kugira ngo aze kugerayo ari 10. Ni ukuvuga ngo nahisemo 11 kugira ngo aze kugerayo ari 10 n'ibice, kubera ko uramutse wohereje 9 ntibyakunda. Wohereza rero urengejeho uduce. Ubwo nohereje 11 rero hagezeyo 10 n'uduce dukeya.
nkuvuga ngo amafaranga aragiye avuye kuri Binance, ikintu ngiye gukora niki ngiye muri ya platform yanjye nkandemo submit. Nkuvuga ngo urarindira ukabona message kuri Binance undi ukatukanda hano handitse submit akatirindire message ya Binance. Iyo uketse ko rero amafaranga yagezeyo uhita uza ugakanda hano. Nkuvuga ngo ndabona Binance bampaye message ngo bikoje 10 kuri Binance nkabanya bikije kuri ya platform yindi kuri wallet address bampaye. Nkuvuga ngo uketse ko wayohereje cyangwa se yagezeho itukanda hano handitse submit kubera ko yagezeyo niko uri kubikeka. Hanyuma rero order submitted batabakubwira ko byakunze. Hanyuma rero iyo bimaze gukunda uraza hano urabona ko mfiteho 0 nangaha 0 nahangana na ko 15 warning ibiri kimwe cyose cyari 0 ndaza hano nkakora refresh kugira ngo byose bashe kugenda neza. Ndaza nkakora refresh urabona ko balance mfiteho 25. Niba mfiteho 25 rero kuri balance niyo mpamvu ngiye kuza hano kuri VIP nkahita ngura ya yindi ya mbere. Hano handitse VIP ndahakanze nisenza misengura iyi ngiyi imwe ya mbere byase byikora. Urabona ko byahise byikora noneho ubu ngubu ndi muri VIP 1 VIP 0 yavuyeho. Ubwo bishatse kuvuga ngo nzajya mbona aya ngaya buri munsi abiri ya buri munsi. Ino platform rero ushobora kuyijyamo kano kanya kuko ndi kubona ari platform nziza cyane. Iyi platform rero ushobora kuyijyamo kano kanya hashira iminsi mike nk'iminsi itaramara ukwezi nk'iminsi nk'icumi cyangwa 15 ugahita ukuramo ayawe kuko waba wamaze kuyakuba kabiri. Kuvuga ngo uramutse ugiyemo nk'aka kanya iminsi mike rwose wamaze gukuramo ayawe washaka wahita unabivamo uraza hano muri task rero kugira ngo ubashe kunguka ugakanda hano handitse task. Wamara gukanda kuri task rero hano bakwereka doing hano bakakwereka ibindi bintu. Ibi ngibi bivuze ko rero nta kintu na kimwe urakora. Iyo uje hano kuri home nibwo uza gukora amatask. Task uzikorera kuri home zose rero warangiza ukaza urabona ko yari VIP 0. VIP 0 yikanzeho bahita kubwira ngo nta kintu kibereyemo ariko ino VIP 1 urabona ko nta ngufu iriho twayiguze. Uraza ukayikandaho bakaguha amatask ugakanda kuri hamwe ugakanda submit ngira ngo uri kubibona. Ujye ukora ku submit gusa buri kimwe cyose ukora ku submit ugasubira inyuma ukaza ugakanda ku kindi kintu bakaguha submit ugakora kuri submit bikavaho ugasubira inyuma nanone ukaza ahangaha kuri home. Kuvuga ngo byose ubikora kuri home ugakanda ahangaha kuri join warangiza ukajya ugenda bakabikuzanira ibi ngibi ukabikoraho. Nizo process ukomeza kunyuramo ugakora kuri ibi ngibi kimwe muri byo nibyo ngibyo uhoramo bakakuzanira submit ugakanda submit bikavamo ukongera ugasubira inyuma nanone kuri home wamara kwasubira ukayikanda kuri VIP 1 bikagaruka. Nibi ngibi uhoramo gusa akindi nibi ngibi uri kwikorera gusa wamara kubikora usubira inyuma. Inshuro rero zirangiye 5 ku munsi batakubwira ngo ntago biri gukunda. Niyo mpamvu rero usubira inyuma ukaza kureba hano muri task completed ugasanga utu tuntu tubari 5 tw'uwo munsi 1 2 3 4 5 bishatse kuvuga ngo bampaye 5 bibaye 2 izindi 5 bibaye 2500 by'amanyarwanda niko nge ndi kuyabarange mbibara mu manyarwanda. Bishatse kuvuga ngo iyi platform rero yasohotse no munsi kano kanya tuvugana imaze iminsi 4 ikozwe iri mwigeragezwa. Bishatse kuvuga ngo ino platform ni nziza cyane rero hano ushaka kubikuza rero urabikuza. Urabona ko tumaze kugeraho 27. Ushaka kubikuza rero ushaka handitse withdraw hariho hose wakanda ahangaha handitse withdraw method ukanzwe ukayishyiramo wakanda kuri withdraw wajya kuri home ugashaka handitse withdraw ariho ahangaha ushaka handitse withdraw cyangwa se kubikura ukakanda wamara kwakanda bakita kugira ngo shyiramo subscribe tukubikurira ugakanda kuri submit hanyuma wamara kwakanda bakakubwira ngo shyiramo wallet ukayikandaho hanyuma wamara kuyikandaho bakakubwira ngo nyine ni wari turi bushyiremo hano hejuru urahakanda kuri please internet work urahakanda hano ugashyiramo wallet address yawe ubwo iyange ni ingi wamara kwishyiramo ugashyiramo transaction password. Transaction password wamara kwishyiramo rero ugahita ukora submit bishatse kuvuga ngo bikoze submit bikaba success ibigiyemo no kuvuga ngo ingi bazahora bayoherezaho amafaranga. Hanyuma rero ushobora gusubira inyuma ahangaha wamara gusubira inyuma noneho sasa ukaza gushyiramo amafaranga. Urabona ko dufite kubikura 2500 uyu munsi cyangwa se amadolari 2.5. Ahangaha rero 2.5 ubwo ngubwo ni please enter withdraw amount hano ndashyiramo amount ndabona hari 2.5 niyo nshyizemo hanyuma munsi payment method munsi ubwo ngubwo ndashyiramo ya password password yanjye yo kubikurizaho ubwo nayishyizemo hanyuma hano munsi nitemo wallet
ubwo hari tinyihisemo hanyuma hano mpite nkora submit no kuvuga ngo hano harimo amount akabamo bari kumbwira ngo aya niyo nemerewe kubikura uno munsi wibuke na show 10 kajya mbikora 2500 bya buri munsi bishatse kuvuga ngo uragaruza mu minsi ne muri iyo minsi ne rero uri bugaruze aka kantu ugomba kukajyamo hashira iminsi 10 ukatukuramo amafaranga yawe ukigendera aka kantu rero wagafatirana gashobora kumara iminsi 20 cyangwa 30 ariko wagafatirana karacyari gesha cyane no gushora ibihumbi 10 bakajya baguha 5000 bya buri munsi abazi cryptocurrency muri kubyumva hano rero ahangaha amount muri kubibona ibi byose muri kubibona wari address nkakora submit ahangaha rero nimbikura bino bintu biba ari bishyashya ita kugeraho ntago baba babeshya urabona ko maze kubikora bikambira success ndakora refresh kugira ngo ahangaha sigareho zero umenye ngo ndayabikuje ndakora refresh dore ni nkora refresh tunge neza urabona ko asigayeho zero bishatse kuvuga ngo ndayabikuje noneho ino message ni yayindi na bikuraga 10 kuri Binance tunyohereza kuri platform hanyuma rero rekanyikureho mukanya gaturaza kubona andi mafaranga angezeho avuye kuri platform bita 88 inmore ingi bita 88 inmore rero ni platform nziza cyane kabisa ewa ni aga platform gashyashya kasotse uyu munsi ukureberaho video uri kureberaho video ku itariki zingahera itariki 20 z'ukwezi kwa 11 ni uwo munsi gasohokiyeho rero baragakoze bamara iminsi ne bari kukigaho bari kugakorera isuzuma ariko gasohotse uyu munsi ubu tuvugana rero message ubu ngubu niyo ntegereje sinahagarika video message itarangiraho rwose ivuga ko nakiriye amafaranga aka message ko kwakira amafaranga rero ngaka hejuru kase kangiraho urabona ko ari 2.5 avuye kuri wallet yabo angezeho kuri Binance sinzi ni buri kubireba neza Binance deposit ni kuvuga ngo nashoye 10 none mbikuje 2.5 anga niyo nzahora mbikuza buri munsi rero harahanditseho ko mu kwezi kose ugomba kuyabikuza ariko nyabara ndabibutsa ko niba urebye video kano kanya uri kubikura neza bikora neza 100% ntuzayirebe hashize n'umwaka cyangwa kwezi ngo uvuge ngo ko bya bintu bitagikora hano hantu rero ushobora gushyiramo amafaranga yawe ukunguka kimwe nuko ushobora kuyashyiramo mu banyuma byararenze ugahomba ubu ngo turi ku itariki 20 nyaboneka nuzu ugasanga tugeze ku itariki 30 na nushaka uzareka gushyiramo amafaranga yawe kuko ukuntu kari gutanga amafaranga menshi cyane ewa nakangaka gashobora gufunga vuba cyane kandi nanone ntagira umuntu ushora miliyoni ataturaguriza kuko ushora gushora amafaranga menshi bakahita babona ayo bari bakeneye bakabona bungutse cyane bakahita batwara amafaranga y'abandi bantu bose ariko aka ga platform uramutse ukagiyemo kano kanya tuvugana aka kanya tuvugana ugashyiramo amafaranga yawe hanyuma nyuma y'iminsi 10 washaka ukarekera hano shyiramo amafaranga menshi afatika kandi ntuzongera igishoro no kuvuga ngo aka ga platform uko mbibona ngeranyije gashora kumara nk'iminsi nk'icumi cyangwa 20 ariko aka ga platform kari gutanga amafaranga menshi cyane kasotse aka kanya tuvugana bivuze ngo uramutse ushyizemo amafaranga uyu munsi ku itariki 10 ku itariki 20 z'ukwa 11 ntiwazigera uhomba never mugafatira rero hakiri kare wari kumwe na Dumezo ndagushimiye Dumezo subscribe Dumezo subscribe